Biragenda. Yego. Njyewe nitwa Shumbusho, ni umwarimu wigisha amategeko y'umuhanda ku mihanda ndetse no mu kigo cyitwa Skills Driving and Language School. Ikigo cyigisha imyuga itandukanye, barista, mekanike ndetse no gutwara ibinyabiziga n'indimi. Ubu ngubu uko ndeba, nzi kuvuga neza Igishinwa n'Ikidage n'Ikisipanyoli, ndetse nzi no kuvuga neza Icyongereza. Yego. Iki cyapa ko twabasuye ku mihanda ukavuga ko ukizi, gisobanura iki? Icyo cyapa gishyirwa ahantu ari amasangano, gisobanura ahantu imihanda ihurira. Ubwo kikaba gisobanura ko ari aho imihanda ihurira, kino cyapa ariko kivuga? Eh. Ukibonye ku muhanda cyakubwira ko imbere ugeze aho imihanda ihurira? Eh. Umuha amashyi, yagikoze cyane. Hanyuma nongeye kwereka ikindi kimwe kugira ngo ibihembo byawe bicyure neza. Ni iki ngiki. Iki cyo kivuga iki? Icyo ngicyo kivuga amakoni menshi imbere. Cyapa kivuga iki? Amakona menshi imbere. Angahe se? Arenze rimwe. Arenze rimwe. Nacyo umuha amashyi, yagikoze cyane. Motari rwose ni umuhanga cyane mu muhanda. Motari, asigaye agachallenge kamwe konyine gusa kugira ngo turebe noneho sasa. Urabona ko hano reka.